umugabo witwa Abumugisha Eliezer yatawe muri yombi nyuma y'uko umugore we witwa Uwineza Christine warunatwite inda nkuru asanzwe mu nzu babanagamo yagwiriwe n'urukuta rw'inzu yamaze no gushiramo umwuka hagakekwa ko byaba byakozwe n'umugabo we. Mu rukera rwo kuri uyu wa gatanu ku itariki 28 z'ukwa 12/2023 ubwo byamenyekanaga ko Uwineza yagwiriwe n'urukuta rw'inzu bari batuyemo mu kagari ka Busasane umurenge wa Rushashi mu karere ka Gakenke, abaturage bihutiye kumukuraho ibyamugwiriye bamwihutana kwa muganga bamugejejeyo mu gusuzuma basanga yamaze gushiramo umwuka. Abari basanzwe bazi iby'imibanire y'aba bombi bakeka ko intandaro y'uru rupfu yaba ari amakimbirane ashingiye ku bushoreke uwo mugore yajyaga ashinza umugabo we. Ni amakuru yamenyekanye mu masaha 11 z'urukerera rwo kuri uyu wa kane tariki ya 28/2023 nyuma y'aho abaturanyi b'uyu muryango banyuraga kuri urwo rugo bagatungurwa no kubona urukuta rw'inzu rwahirimye mu gihe nta n'imvura yaherukaga kuhagwa. Kwinjiramo ngo barebe icyabiteye basanga rwagwiriye umugore bahita bihutira gutabaza ndetse bahita bamujyana kwa muganga. Iby'amakimbirane ashingiye ku bushoreke binagarukwaho na Sedo w'aka kagari ka Busasane Mukasine Generes uvuga ko hari hashize amezi 6 umugore agejeje mu buyobozi bw'akagari ikibazo cy'ubushoreke yakekaga ku mugabo we ndetse ngo icyo gihe bwanabatumyeho bombi barabihanangiriza. Uwo mugabo akaba yahise afatwa atarwa muri yombi anatangizwa iperereza rigamije gusesengura icyihishe inyuma y'urupfu rw'uwo mugore.